turongeye tubahaye ikaze kandi twishimiye kubana namwe uyu munsi. Tugiye gukomeza turebera hamwe igitabo cya mbere cy'umuhanuzi Samweli. Bamwe bakunda kuvuga ngo ni Samweli wa mbere, Samweli wa kabiri, bashaka ko yenda hari igihe baba batabizi neza, umuntu akaba yakibeshya akagira ngo habayeho ba Samweli babiri, habaho Samweli wa mbere n'uwa kabiri, ariko ni Samweli umwe ahubwo wanditse ibitabo bibiri, harimo igitabo cya mbere n'icya kabiri. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe igitabo cya mbere. Iki gitabo kitubwira inkuru z'abayobozi batatu batandukanye mu mateka y'Abisirayeli. Abo ngabo wahita umenya abo ari bo. Uwa mbere ni Samweli, kabiri ni Sawuli, uwa gatatu ni Dawidi. Mu gihe ibindi byanditswe bitubwira ukuntu Imana ikorana n'abantu bayo. Imana yahaye Hana umwana w'umuhungu, aza ari igisubizo cy'amasengesho, yitwa Samweli, bisobanura icyo nasabye Imana. Nyuma abantu basabye umwami, Imana yatumye Samweli gusiga Sawuli amavuta ngo abe umwami. Nyuma Sawuli agaragaweho no kutizerwa muri uwo muhamagaro, Imana ihagurutsa Dawidi kandi ikoresha Samweli kumusiga amavuta ngo asimbure Sawuli. Iki gitabo cyanditswe mu myaka 1000 mbere y'uko Kristo avuka, mu gihe Isirayeli itagendaga neza imbere y'Imana, mu gihe Samweli yari akiri muto yibera mu rusengero. Icya mbere yakoreshejwe kwari uguhanura urubanza kuri Eli umutambyi n'abahungu be. Igihe Isirayeli yasabaga umwami, byari bihwanye no kwifuza kuba nk'ayandi mahanga y'abapagani. Byose byari ukubera ibyaha by'ubusambanyi by'abahungu ba Eli. Kandi nubwo Sawuli yahawe isezerano, yaje kubona muri Dawidi ko yamusimbura, aterwa n'imyuka mibi, atangira gushaka kwica Dawidi. Iki gitabo gisozwa kigaragaza Sawuli apfa, ubwami busigara mu bibazo. Ibice by'ingenzi bikigize: cya mbere ni ukuvuga no guhamagarwa kwa Samweli. Igice cya kabiri cy'ingenzi twakwita icy'ingenzi kigize kivuga ku Bisirayeli basaba umwami. Abahungu ba Samweli ntabwo bubahaga Imana, bari ku rutonde rw'abazamusimbura nk'abayobozi bayobora Isirayeli, kubera ko abantu batashakaga ubuyobozi bumeze butyo, kandi kuko bashakaga kumera nk'ayandi mahanga, basabye Samweli ngo abahe umwami. Samweli abibona nko kumwanga, ariko Imana ibibona nko kuyanga ubwayo, kuko Imana niyo yari umwami wabo. Igice cya gatatu kigize iki gitabo cya Samweli ni ugutoranywa kwa Sawuli ab'umwami.
Sawuli yatangiye yicisha bugufi nk'umuntu w'Imana. Igice cya kane kitubwira Sawuli ananirwa kuyobora. Aho kumvira iby'Imana yamutegetse byose akabyuzuza, yakoze ibyenda gusa nabyo kandi atari byo, agomera Imana. Uhereye kuri iyi ngingo gukomeza, Samweli ntiyongeye kubona Sawuli uretse kumuririra gusa. Igice cya gatanu kitubwira Dawidi na Goliyati. Iyi ni inkuru imwe izwi cyane ivuga kuri Dawidi akiri mutoya ajya guhangana na Goliyati, igihangange cy'Abafilisitiya. Nubwo Dawidi yari umuntu muto kandi adafite uburambe mu bya gisirikari, ukwizera kwe kwatumye ahangara Goliyati n'ubuhanga bwe bumushoboza kumwica. Igice cya gatandatu kitubwira kitubwira Sawuli yanga Dawidi. Igice cya nyuma cy'iki gitabo kitwereka Sawuli atera Imana umugongo, ishyari yagiriye Dawidi n'umwete wo gushaka kumwica. Igice cya karindwi cy'ingenzi kitubwira ku rupfu rwa Sawuli. Dore ubuzima bushojwe nabi, bwaratangiranye isezerano kandi byatewe n'icyaha. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Naho ubutaha dukomerezaho n'igitabo cya kabiri cya Samweli. Imana ibahe umugisha.